Shalom shalom bakunzi ba Time to Know, twongeye kubaha ikaze nk'ibisanzwe mu kiganiro cyacu. Mumeze mute aho muri? Twizere ko muri amahoro mwese, kandi abo bitameze neza Imana ibiyereke. Tubanje gushimira kandi turacyashimira mwe mwese mukomeje kutugaragariza urukundo, muduha subscribe, mukaduha amacomment, mugasharinga ibiganiro byacu, turabashimiye cyane. Abatureba namwe kandi mutarakora subscribe, turabinginze, turabasabye, mudufashe namwe muduhe agasubscribe, biraba ari byiza cyane kugira ngo umuryango wacu ukomeze wiyongere, kandi mukomeze mukurikirane, munamenye ibyiza byinshi mutari muzi cyangwa se mwari muzi ariko mutari musobanukiwe neza. Uyu munsi tugarutse mu kiganiro dusa nkaho tutarangije ubushize. Ubushize nari nabakoreye ikiganiro cyerekana ikinamba cya VIP uko gikora, ariko mbereka uburyo bumwe bw'uburyo bozamo imodoka busanzwe, aho uzana imodoka yawe bakayikogereza bisanzwe. Ariko mbabwira yuko icyo kinamba gifite ibice bibiri: hari uburyo bwo koza imodoka busanzwe cyangwa se manuel, hakaza n'uburyo bwo koza imodoka mu buryo bwa automatique, aho uzana imodoka yawe ukayinjizamo utayivuyemo rwose, hanyuma ukinjiramo, imashini ikoza, igashyiraho amazi, igashyiraho isabune, igashyiraho product zose zikoreshwa mu koza imodoka, hanyuma imodoka yawe igasohoka isa neza cyane. Nari nabasezeranyije rero yuko ikiganiro gikurikiraho nzabazanira video igaragaza uburyo buri automatique imodoka yogamo. Uyu munsi rero niyo video mbazaniye, kandi ndabizi neza yuko muri buyikunde, ndabizi neza ko muri bugire n'amatsiko menshi cyane. Amatsiko muri bugire, mumbaze ikibazo cyose muri kwibaza, nanjye ndahari kugira ngo ngisubize. Hanyuma rero nibutsa abantu mutuye muri Koreya y'Amajyepfo, cyane cyane abatuye Gumi, abatuye Daegu, abatuye Daejeon, abatuye Busan, abatuye Gwangju, Gyeongju, abatuye Pyeongtaek, abatuye Seongju n'abandi muri rusange muba mushaka kogesha imodoka zanyu, muzizane mu kinamba kiri Gumi Shimpyong, imbere ya Lotte Mart hari ikinamba cyiza cyane cyitwa King Wash. Nicyo kinamba kibogereza imodoka zanyu zigasohoka zisa neza, haba mu buryo buri automatique cyangwa se mu buryo buri manuel, aho uzana imodoka yawe bakayikogereza kandi ugataha wishimye. Icyo kinamba nk'uko nari mbivuze kiri muri Gumi Shimpyong, imbere ya Lotte Mart. Iyo ushyizemo muri map, bahita bahakwereka, ukagera ahantu hari aho imodoka zisohokera ziva muri Lotte Mart, cyangwa se ukandikamo Wash King. Iyo wanditsemo Wash King Shimpyong uhita ubona aderese zaho. Ndaza kubishyira muri description, ku buryo ukeneye kogesha imodoka yawe cyangwa se ukeneye gukoresha imodoka yawe wayizana bakayigukorera kandi neza cyane. Bagira uburyo bwinshi, habamo, nabonye habamo ibintu byinshi cyane. Bagira imodoka banazikorera polishing, imodoka bazikorera coating, bakora na glass coating, aho urabona nk'ikirahure cy'imodoka, cyane cyane nka bino by'imbere biba byaragiye bifataho amazi, ukajya ubona ikimodoka cyawe kirasa, ikirahure cy'imodoka yawe kirasa nkaho kitabona neza. Ariko iyo uyizanye bagukorera glass coating, imodoka yawe igasohoka isa neza cyane, ikirahure kiboneka ku buryo noneho ureba imbere neza nta kibazo na kimwe. Glass coating nayo hari ubwo nazabashakira videwo yayo y'uburyo bakoramo glass coating, ku buryo muza nabyo muzabireba kandi mukabikunda, mukabona n'uburyo ki imodoka zanyu zibikeneye. Buriya imodoka, abazitunze mwese murabizi, imodoka igomba kwitabwaho igafatwa neza. Imodoka iyo wayitayeho, imodoka yawe ntipfa gusaza, kereka wenda ikoze impanuka. Ariko ubundi imodoka iyo wayitayeho neza ntisaza, ntisa nabi, mbese uhora uyigendamo nawe ukabona urishimye cyane. Ubwo rero abantu mwese muri Koreya y'Amajyepfo, cyane cyane ababasha kugera Gumi, mwese muze muri Wash King, barabogereza imodoka zanyu mutahe mwishimye cyane.